ariko ubundi ko nabyemeye ko nakibazo rwose nyine nyine niba byaje iki kintu kirimo kirabanga akareka nakarutije iki kintu kiri kubanga ubanza nawe waje waka kagafunguka gute amba isutiye aya buretse ariko nureya kuzibintu yego sha nese ubugumbaga twabikora gute n'amasogisari amasogisi buri amasogisi mabiregane ariko umva ufite uradufite utwise uduke garabaye nosiwe yushize namuhaye kuzi ko miliyoni maje kumushiriraho hacu nubwo ibyo byose byamushiriraho sha waramutse ihoho ayayayaya none se niba mbwe umunsi gitanira gato oya bitse akose nakwambiye ko angari wowe nyine uhari koko ariko nawe nta muntu nateguraga kaza nawe nateganyaga pe okay noneho ukirwa ijya kumva icecekire ngo uramenya ko nta muntu uhari ukomereze oya birakabije ari guhondagura cyane reka ndebe ubwo nabishyize umutekano yewe ubwo nabishyize akose ubwo kuna wasangara ibishingo birakabije shirika njye kureba sibyo oya ariko se ari ko sari ko giko ariko nina reka ndiye ariko se uratumva ibintu bigezaho bishyushya ngo urashaho urashaka badutureho urugi niba ari umutekano uramfasha no kuyishyura nta kibazo sibyo ata tuzayishyura ntesha sigagira ariko se ndamubwira shije nsu wari se nareba ndakunyinze reka ndiye yongegira ibikomangira abantu bamusaha Mkopuchu! Iho! Yemwe, iho! Konumva ari nk'umusaza kandebe sibyo nyine ihangane ariko se nta agenda uyihangane uju ni we mama uretse uju turapfuye oya oya nta kintu umbwira kuse turapfuye ahubwo wowe reka nkubwire njye murafite plan B ntabwo njye mbura uko mbigenza Ibi ntago bikora none se ngo uri kubona uri secreton uri kubona uri atomu ku buryo batari bukubone Akose utumereza ngofero. Nasi ugiye gushyira ingofero mu mabere ngo byinde. Nayishyiramo da. Ibintu byose byanzerega. Mbabarira. Jyamo hano manu. Kuri mbabarira. Skarako. Jyamo. Mbapucu. Jyamo. Teka nyine.
Chunga. Mbese ubuhetse ninde? Bavuze ngo nta mwana ufite sheri. Nuwa mukuru wanje. Ko ntamubonaga ha. Ya yaje no munsi n'umwana yararwaye umujyanye kwa muganga. Arigabwe. Yarwaye indwara bita umukoba nuwa n'ukuntu yaredu. Nsi wareka ntuzamujane ejo ararembye se cyane. Ararembye yarwaye indwara mbi cyane. Ah ariko rero nawe n'ese ubwo nta ntubuzi gahunda n'isaha kumbaga nzubahirije. Ibaza umwana ufite imyaka 9 reba ukuntu ameze. Ariko yavumbutse. Ni ikibazo kabisa. Yaravumbutse disi. Yo we aba muretse ariko wenda uramujane ikigoroba. Ikigoroba. Ariko none ubwo umunsi naje nje dore. Niringanye. Ni vagavaga. Buyampaye ubwo. Buyampaye. Tacho. Gira abura turabura mujana. Bumushize ku kazuba baruta kazuba. Nusi wowe umujyamisha hanze. Niko bebe sheri. Buramushize hariya. Buramunzu hateraga marari. Ndagushize hariya ku kazuba. Bebe watakazuba sheri. Nusi ararembye cyane ku buryo. Buretse kumureba. Buretse kumureba. Noneho ari kwanga n'akayaga kukamukubita. Ayi wende kumba ari kwanira disumwe. Nusi umukuru wawe yamuja iyo munsi umurekeri wawe. Ari mu kazi sheri. Ugiye mu nzu nyine ndaje tuvugane. Kamwereke. Bumushize. Messi, buraye ntabwo ari byiza kwibuka nkano umwana kwa muganga. Umwana mureba we ndahaga cyangwa mujana mukinya rwa. Niko wanyana yimbwa. Ni wowe? Muramubira rabuye. Muraziranye. Hano hageze ute? Nindo yo. Wageze hano gute? Iri byanjye. Wageze hano gute wanjije? Ako wajuraka koko kunyivangira mu mishinga. Bonaga ibyo ndabijamo. Ndokubwe nguze mu rururuko. Aha ni kwa siko ni kwa nyoko. Ntabwo babindeye. Wagicucuwe. Ubu buraya wize. Ubu buraya maguru kujamo. Nanje kondisko ko nkuze nkaba ncajenge zikigi. Hari natinyuka kuja mu bintu by'uburayi. Urukubije mutungana gucu. Nasuje gusenga. Wanjijiwe. Tukagenda nereka fata tukoresha twanjye cyo. Aha fata twanjye. Ubwo bukoresho. Imyaka n'udukweto n'amasogisi. Ariko si sheri. Niki? Niki? Niki nyine? Ta. Nacho hataye. Naho utaye. Hashanye. Iruke giwanyu. Cyane. Niki nyine ngo yabende nzo sa. Yaha nuje kuyizirika mu ntuza muri rwarwirwo kwaka. Cyagiye se. Se muze. Muze. Ariko runawe ntasoni koko. Ase niki? Nabuze kurasa se umwana wanje. Ntasoni nagira. Ni umwana wawe? Ni we mpura yanjye. Nkande bya. Nawe baje kwihaka byizi do ni we wansukishije. Ni we wampaye amafaranga yo gusukisha. Ayayayaya. Rahira. Ni we wampaye amafaranga. Mpamvu ihene yanjye nayibuze kikavuga ngo bayibye. Nasuko koko nkande ubu umwana nase bajya kuja baraguhuriraho. Ahuye usuko mumbirishije ni. Nsubu ira system yize gute? Yakumuheka. Wari ukugira njijije. Njerega morana plan B. Ngenda kubwiye ngo. Ahubwo reka kubwiye. Naba bakobwa bose bajya gukunda. Umenye ko nta mukobwa undusha amayeri. Aha. Cyo nangera mpeka kuri ya wari umuheka. Nase nagushobora sheri. Ngabenye kugureka. Ukunda rirwo rwambere. Uri musaza. Yazuruko. Sheri. Uyu munsi ariko nagize imigisha. Uyu munsi ni combination. Aka gahinda k'umusaza kaje hano gukora iki? Nese iyi ngegera y'urwanwa rube nka ruhaya rw'isekurume aje kumara iki? Ugakwitwa ni nkuba y'imisumari 15. Waje gukora iki muri runuru? Nese wo karindagira we uru ruguruzi gute? Umva nkubwire sha. Ndakwiyamye. Bijiyo bi. Uru rugo ntabwo ngushaka mu wa mugabo we. Bijiyo bi. Ibi usuzanye nibi. Ejo uri yerewe kukabari nyaga ari icupa nakuguriye utagera. Kamonzobye ton nibahita nguki kamweke icupa nguriye nari gusubiza uko mushe gufera nje ndajya mu ngamu iyi micucu by'ibisaza nk'ibi ngibi uhita ubikamo kugera hasi naguhanga sinari naguha irindi 10 none nguhaye irindi 10 rwo 10 twagahita kubitwa ni kubaho se umva rero wa mugabo nkubwiza uko wa mugabo nkuhombora nje nakubyaje nitonga mu rwanje nitonga mu rwanje pete kwereke pete kwereke sinaba vaya tuje mu pete kwereke pete kwereke nina muri gufite aka gasaza urumva ushobora kugwara rubanje impande kwera uyinguri nje ndahari nje nakasaza uri nakasaza uri kimwe kwereke uri kimwe kwereke ari kuri sugura tanje wanje soho aya oya cyaya tanje Oya, ngaba wandenza mba. Ngaba wandenza mba. Ese mwikora wandaya. Ngakubwire. Ngakubwire. Ngakubwire.
Ninde njye atabindaya. Yese muduta. Uje gukora iki hano? Murashaka bagira ngo foko iwanje hate yabasazi. Kamaze kubaza. Sharisi nibi. Zajamora ngutugura. Uje nasazi muri muzanira impano zitandukanye kawunga n'umuceri ntabwo. Nuno musirimba aho mana yanjye uri kugeza kuri shiri kutari wa. Nuno shiramenye akije. Wuki? Nana watuza. Kutambwiye ko wacyuza bawuri mu yahe cyaze hagaza hano byagenze gute muze hagara da nawe baho wandaye mu muva muje waje gukora iki waje gukora iki waje gukora iki uyu no musore yabagubanda ndabihorera ubwahubwere munsi uje hagisha ziri gukora iki waje tugende munsi oya oya reka nsi habaye iki habaye reka ndaje namake ko ndasuhuza nayibone yangaye kwizi zagica bazizanye gukora iki bihorera guzande kwigendera kana nawe abone bizarubaga imande ndaguzongera kumanyura ntago nzagarura kahumbe eh ya nito dinazi si ngaho naramenyereje we nahantu aho nkawe nkawe wajye gahehe kureka imyaka irimo kugusiga wajye n'utumye kandi umusore doraza akadukora ne buko numaje kungana cyane wapimaga ibiro 80 Nusigaranye 13 nkawururu aha hantu no kwizimba urukujaye najyaga 80 ariko ngubu nuko naje nabanje guca muri wese uyu mukobwa n'icyo muri wese sha mukobwa ararenza afite ubwenge mwa uzu kuntu amaje kunkokora inka zose nari mfite zaragiye ubu none ejo ninge nawe ntago duherekwa no ngwa gasamuri arakagurishije ubu noneho nsinje rwa rutokeje ubu n'insinarugurije bampaye ngaya abiri na nyine nabyuki yaha arankambana Nahameze nabisha. Uno n'icya kubira yo mese. Nta cyakumukiri w'ikitaraganya. Urutoki bampaga 2,000,000. Bahise bampa 300,000. Ubi cyakubwira so mwiza namubwiye ngo sumwe. Urabona kandi ufite n'umugore. Umugore gusa si wabana gutarimbwa ko gutuma umugore wa ukaza mu ndaje. Imbwi kuyenze wagicucuwe. Aba nanje ndi ngarago. Nyine wande yagwenye turi mu ntamba ya shikaramu. Turi mu buhunzi. Nyine kubera wowe babo ushura kushuzi bwawe. Ariko reka nkubwire ikintu kimbabaje. Ikintu kimabaje akagahinda kangakubonye iki kigori kimwe na gutyo ugira ngo sesha nta nubwo imvura igihugu nta nubwo nzagaruka aho ngahangiye burari inama nakugira gitsibye mu mutima wawe ntuzanye no kugitekereza umva ubu ngiye kumusiba mu mutima wawe nabasari ibintu wamutakajeho ibi ni gusa umva mbese nagurishije isambu cyakimasura kizi ingo shari nka wagiraga kwe urayibutse nari munganya majimbiri ira yari inkosho we nwange gukomeza kunuka nge hano turesagura na si mwanye wanje ko twose uruko nane duhuriye none se wagahinda we ntago wibuka umukobwa we w'imfura ntago ukimurira amashuri baramwirukanyije ubu nari mukuyemo kuko narebaga minivari ndi kumutangira Ukaza kwitanga hano ari nyine shamwana wese bamubirise numva ko kuri aha hano ariyo diplome umeze nka wawe umwana we ngo ntaho ndi ntaho nyine umukobwa ni tari umukobwa uzubwenge ibihumbi 20 uje hano maje kubimuha namuhaye 10 kugira muramutse nkigera none ngiye nuko utabizi ubahangaho ibintu birimo urumva ubahangaho harimo yari yantumye ngagakanzu gukageza hangaho urareba iki se nibyawe urakeshwa na gahepa wajya namubakanzu Amakanzu gusa harimo n'inkweto. Cya urembwa. None ikindi rero, yari yanyinye sostomate urumva. Fanama yatari kumutatsa. Kandi nge ntago njye ntago njye avuga gutyo. Akagahinda nge ntago nzagarwanga urumva kubwira amafaranga. Urumva nta namwanze kuva uyu zibukira. Ariko tekereza nk'ubu. Mushere mubonye ko ntutambutse umuntu. Suraje. Ndiguhaye kariwe. Eh. Cyenyere twatundi wari wantumye nari natuzanye twose nkagira ikibazo. Birimo. Muze. Kazi keza mwa. Muze. Ubundi igikira sinko yakavuze ngo ndi nyana yimbwa uri umusaza ntabushye yo mu wamba bari ceceka ceceka gabanya magambo uje kurwana nje uri kwinjiza abantu nazanye umuce udahaye undeba kwa muce si kuguza ngahe uza ngahe njabura reba ntigera namuhaye 10,000 kugira ngo musuhuze sibyo 10 muraka kanya muhaye irindi 10 sibi 20 sibirimo tuya dufuka dutatu kumuce
Ari kunga yikize umukoyo. Muze. Ntacyo reka abanyamatuza muje muri injira shansi gaya. Azundi wagi ugasaka ibicecuru mungana muzehe. Ukatureka basore tukaja tujya byacu. Teteka mwa. Umbenya naye mwa mwa. Uziko utigeze ugeza aha. Ndabana se wankorera iki wewe? Wana wowe none nibishoro byawe byanashizemo ntuzanagaruka no mu rurugo umva se niki niranzo yanjye ndagigurisha nayo nyiza vira ku muryango twara ibyo bamaye biramaza basi nk'ibyumweru bitandi aha we tobana ndinda mwa ndinda mwa kabana ndinda cha ndabibonye ntaziragi umurimba kuragi ishamba urutoki sigaye bwere habe ni pana dore muvuna muheto ariko njye wabyikururiye nibyo koko uhinga mu muti ugasarura umwangaro ubunda yes ni manudi wanyu cyangwa se Manudi show ubwo ni kuri social media zose ni show pa kuri pa nana barapira mane ariko nabyo nkoze so jya kuri YouTube rwandike mu Manudi show ugira filme zanje urebe banga zanje zose mba nateguye ni Manudi show cyangwa se nyite mucoma bro